abamwanze ariko ukunda umwana we amuhana hakiri kare aha Uwiteka abwira ababyeyi uko urinda umwana w'imbona abamwanze babyeyi wumvishe icyo uzabukorera umwana mu gihe wanze kumuhana erega n'umucyaha ntabwo uzaba umwanze ahubwo Uwiteka akubwira ko ukunda umwana we amuhana hakiri kare kandi natwe bana mureke dusome mu gitabo cyacu cy'imigani 13 murongo wa 24 murongo wa 18 gitabo cy'imigani 13 murongo wa 18 uwanga guhanwa bimutera ubukene kandi bikamukoza isoni ariko uwemera gucyaha azakuzwa bana mureke twemere guhanwa kugira ngo tuzabone ubwami bw'ijuru tubifashijwemo n'ababyeyi bacu baducyaha kuko ntabwo baba batwanze ahubwo Uwiteka ababwira ko ukunda umwana we hamuhana hakiri kare ibyo mbasabira nanjye bisabira mu izina rya Yesu amen ko wagira ngo mwapfuyeho haleluya ubwo niba akakiriho haleluya Yesu ashimwe reka dufatanye dushime Imana y'umwami wacu Yesu Kristo tuyishimire urukundo tuyishimire imbabazi tuyishimire kugira neza kwinshi kwabanye natwe uhereye igihe twagereye kuri iyi si kugera kuri iyi sabato tukiri amahoro Imana yacu ihabwa icyubahiro nshimiye cyane uyu muvandimwe wanjye w'umupasifayinda mu nama atanze ku mpande zombi ari ku babyeyi ari no ku bana umwuka w'imana ajya dushoboza kumva icyo umwuka abwira amatorero kugira ngo igihe nikigera tutazacirwaho iteka ry'ibyo twumvise ahubwo bizaduheshe umugisha mu izina rya Yesu nitwa Yesaya cyangwa se Isayi cyangwa se Isaya byose nta kinyarwanda kirimo Yesaya ni izina ry'igiheburayo rivuga ngo Imana irakiza iryo ni ryo zina ryanjye nitwa Yesaya nzaba mwita ndi umwizera w'itorero ry'abakirisitu umunsi wa 7 nsengera ku itorero ry'i Kanombe mu ntara ya Kanombe ni muri iyi firidi yacu y'ibasirazuba bwo hagati mu Rwanda ndamwe mu bakuru b'itorero baho ariko muri iki cyiciro ndi umujyanama wacyo ku rwego rwa firidi ariko nkaba n'umuhuzabikorwa w'imirimo y'urubyiruko muri zone ya Remera zone ya Remera ni intara 11 zigize igice kimwe cy'uriya mujyi wa Kigali aho ngaho niho mpuza ibikorwa by'iki cyiciro cy'urubyiruko uyu munsi rero naje aha ngaha nk'intumwa ya firidi kuko noherejwe n'umuyobozi w'icyiciro ku rwego rwa firidi kugira ngo mbane namwe muri iyi sabukuru y'imyaka 74 ubusanzwe yizihizwa mu kwezi kwa 9 ku itariki 20 ariko kubera impamvu zigiye zitandukanye uyu munsi muri intara ya Rweru mwahisemo kuyizihiza none kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko ikintu cyose kigira igihe ubwo igihe rero cya Pathfinder Day muri iyi ntara uyu munsi Imana ibaho umugisha kandi dukomeze kunezerezwa imbere yayo n'urukundo rwayo yatugaragarije muri Kristo Yesu mu izina rya Yesu ntabwo rero njya muri byinshi cyane nimuze kumbaza ngo ndubatse mfite umudamu umwe Imana yaduhaye umugisha w'abana babiri bamaze kuba bakuru dushimira Imana rero kubw'urukundo rwayo ariko icyo tuyishimira cyane ni icyo yatugize muri Kristo Yesu iminota mfite ngiye gufata rero nimuze kumfata nk'umubwiriza ntabwo naje aha ngaha nk'umubwiriza naje aha ngaha nk'umuvandimwe wanyu dusangiye gupfa no gukira dusangiye umunyacyaha muri Adamu ariko dusangiye no gukiranuka muri Yesu Kristo ubwo Imana itibeshye idutoranya reka dusabe Mwuka Wera adushoboze gushyira mu bikorwa
icy'Imana yadutoranirije. Tugiye gufatanya rero mu cyigisho insanganyamatsiko rusange ku rwego rwa General Conference muri iki cyiciro kuri uyu munsi iravanga ngo guca ingando na Yesu. Guca ingando na Yesu bivuze ibintu byinshi, bivuze uburyo dukwiriye kwita ku cyo tubwira, uburyo dukwiriye kugishyira mu bikorwa, uburyo dukwiriye kwitoza kubana nawe, uburyo dukwiriye kugera ikirenge mu cye, uburyo dukwiriye guhindurwa n'imiburo y'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu mfatiye kuri iyo nsanganyamatsiko, nanjye tuza kuganira ku cyigisho gifite umutwe utubwira uti humura urugamba si urwawe. Haleluya. Humura urugamba si urwanjye, niba atari urwawe akaba atari urwanjye, ubwo rufite ururwana. Tuza kureba mu kanya muri iri rondabukanda tugiye kunyuramo twihuta. Reka dusenge. Mana yacu nziza, turakunezerewe cyane kuri soko y'ibyiringiro n'agakiza. Tugushimiye ko ari watubwirijemo iby'agakiza ukanadukiza, uhabwa icyubahiro. Uko wabyandikishije muri Yesaya 55 umurongo wa 10:11 ngo imvura na shelegi bigwa bigatosa ubutaka nabwo bukera imbuto, ngo niko n'ijambo riva mu kanwa kawe ritazagaruka ubusa. Tugushimiye ko ugiye kutubwira mu ijambo ryawe. Reka mwuka wawe uhumeka kandi ryandikisha atiyoboremo, uturinde umwana wo kurimbuka, ubushake bwawe bwigaragaze, natwe tunezezwe no kuri kumwe natwe mu izina rya Yesu. Humura urugamba si urwawe. Icyigisho cyacu turagitangirira mu gitabo cya mbere cya Samweli mu gice cyawo cya 15, dukomeze igice cya 16, tuze gutinda gato mu gice cya 17 dufata umwanzuro dusoza iki cyigisho. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 15 cya 16, dutinde gato mu cya 17 dufate umwanzuro dusoze iyi gahunda dusubika twitegura kugaruka. Byatangiye bite rero muri irondabukanda ryacu? Byatangiye Abisirayeli banga kuyoborwa n'Imana binyuze mu mucamanza wayo witwa Samweli, bifuza kuyoborwa n'umwami no gusa n'andi mahanga nk'uko babonaga amahanga bakikije yari ameze. Igihe babibwiraga Samweli ntibyamushimishije, Samweli abibwira Uwiteka. Uwiteka yemera ko Abisirayeli bahabwa umwami, umwami wa mbere w'iri shyanga watoranijwe mu buryo budasanzwe, yari umwami witwa Sawuli. Uyu Sawuli nimukurikirana mu mateka ya Bibiliya muzasanga yarayoboye ishyanga rya Isirayeli imyaka 40, yaje gusimburwa na Dawidi nawe wayoboye imyaka 40, Dawidi nawe asimburwa n'umuhungu we Salomo nawe wayoboye imyaka 40. Nyuma yaho ishyanga ryaje gucikamo ibice bibiri, imiryango 10 ijya mu majyaruguru, imiryango 2 nayo irasigara. Ayo ni amateka turi mu irondabukanda. Igihe rero uyu Sawuli yaramaze gutoranywa kugira ngo abe umwami w'ubwoko bw'Imana, igihe cyaje kugera Imana yibuka urugendo bagize bava mu gihugu cya Egiputa baza i Kanani, uburyo Abamaleki babarwanije bakagenda bica abanyantege nke, maze Imana ituma Samweli iti genda umbwirire Sawuli atoranye ingabo bajye kurwanya Abamaleki kandi bazabamareka, ntihagire ikintu na kimwe bazasigaza. Bwari ubutumwa bwumvikana, Sawuli atoranya ingabo bajya kurwanya Abamaleki. Ariko Bibiliya itubwira ko igihe Sawuli n'ingabo ze bari bageze ku rugamba bararwanye, ariko ngo bareba inka z'inyamibwa n'ihene zimeze neza n'intama ndetse n'umwami w'Abamaleki witwaga Agagi, ibyo byose barabirokora. Ahubwo ibyasaga naho ari ibijyanye nge bidafatiye agaciro aba ari byo bica. Igihe rero bari batabarutse bavuye ku rugamba, Samweli Imana yamubwiye uko urugamba rwagenze, aza kwa Sawuli. Igihe yageraga yamubajije ikibazo gikomeye, aramubwira ati ariko uko gutamatama ndi kumva ahangaha kwatewe n'iki? Maze Sawuli aramubeshya, aramubwira ati abagaragu bawe twakoze ibyo Uwiteka yatubwiye
twageze ku rugamba rwose ibintu byose twabirimbuye icyakora abagaragu bawe barebyemo inka zishishe n'amashyo kugira ngo baze kubitambiramo Uwiteka igitambo Samweli ababazwa n'uko Sawuli atumviye Uwiteka aramubwira ati Uwiteka yishimira umwumvira kuruta uko yishimira ibitambo turimo turaronda ubukanda Sawuli ashaka gutinda cyane igihe byari bigaragaye ko Sawuli atumvira Imana byabaye ngombwa ko Samweli amubwira ko Imana itamwishimiye kandi ko imukuye ku bwami bwa Isirayeli ahubwo ko imugabiye umuturanyi we abazasoma icyo gice muzabisangamo mu gice cya 16 rero Imana yatumye Samweli kujya kwimika undi mwami byari bitangaje kugira ngo umwami yime undi ataratanga ariko niko byagenze Imana yohereza umuhanuzi Samweli kwa Yesayi Yesayi uyu nguyu yari afite abahungu umunani ariko abayemeraga bari barindwi abazasoma mu bitabo bisobanura Bibiliya muzasanga ko Yesayi umugore yari afite yari yarabyaranye nawe abahungu barindwi hanyuma abona uyu mugore batakikwiranye atari umugore usobanutse afata n'icyemezo cyo kumuharika muraho neza harya abagabo bari hano abagore mufite baracyabakwiriye cyangwa musiye muri mukabona batakiri abana baracyabakwiriye ijisho wamurebeshaga ukimurambagiza uracyari murebesha ukabona ari wa wundi yego cyangwa we mu mutima wawe Imana izikirimo Yesayi amaze kubona ko adacishimiye umugore yamuharitse undi mugore ibyo biri mu bitabo bisobanura Bibiliya ntabwo muza kubisoma mu gice ni gusoma aho ngaho amaze kumumuharika ndetse yumva yabyarana nawe umwana usobanutse nubwo uwa mbere bari bafitanye abana barindwi yumvaga mu by'ukuri akeneye kubyarana n'umugore umuhesha agaciro areba akabona ko ari umugore utuma agira icyubahiro uyu mugore yaramuzanye maze mu gihe bagombaga kuryamana nawe uyu mugore yari ameze nk'abakobwa b'ubu cyangwa abagore b'ubungubu umunsi bari muryamane ngo amutere inda uyu mugore we yaragiye abwira muka Yesayi umwe basanganye aramubwira ati uze uryamane n'umugabo wawe mubyara n'umwana yifuza ko tubyara niko byagenze umugore usanzwe wa Yesayi ariko abakobwa b'uyu munsi mwabikora babahayitse mwagira urukundo uwo babahayitse yego cyangwa we icyo mutekereje ni icyo ngicyo uyu mugore ntiyabaye nk'abagore b'uyu munsi ntiyabaye nk'abakobwa b'uyu munsi oye we yahisemo ko uyu mwana bifuza kubyara yabyarwa n'usanzwe ari umugore niko byagenze yaramuzanye mu iryo joro Yesayi araza aryamana n'umugore usanzwe yibwira ko aryamanye na wa wundi w'inshoreke iryo joro amutera inda aza kubyaramo umuhungu wa munani witwa Dawidi Dawidi yavutse mu buryo butunguranye mu buryo butatekerejwe ariko kubera ko Imana yari bufiteho umugambi Imana yaramurinze Yesayi abonye uwo mugore we atwite kandi yaramutaye yibajije uburyo umwana yavutse byaje kugaragara ko wa mugore we w'inkundwa akaza amuhishurira ko mu by'ukuri rya joro bataryamanye ahubwo yaryamanye na wa mugore we usanzwe ubwo rero Dawidi yavutse ari umwana udakunzwe nicyo cyatumye bamwohereza kuragira intama mu butayu baravuze bati uyu mwana ubwaje tutamushaka reka tumucire mu butayu inyamaswa zizamurire cyangwa zizamwicire cyangwa azamukosha uko niko Dawidi yibonye aragira intama abona ari umwana utaba mu rugo abona ari umwana w'igicibwa ntabwo ari umurimo Dawidi yahisemo gukora ariko kubera ko yari yaravutse ku mugambi w'Imana
ijisho ry'Imana ryabaye kuri Dawidi. Igihe cyarageze rero mu gice cyaho cya 17 ariko ntaracyinjiramo. Igihe umwuka w'Imana yari amaze kuva kuri Sawuli kubwo kutumvira Imana, abagaragu be bamugira inama barambwira bati, ukwiye gushaka umucuranzi mwiza uzajya gucurangira ibyo bisazi bikakuvamo. Buriya iyo abantu batandukanye n'Imana baba bafite ibisazi, nibyo cyangwa si byo? Batangira gutekereza ibinyuranye n'ibyo umuntu muzima yakaba yatekereza. Niko babona bagiye gusambana, niko babona bagiye gusinda, niko babona bahindutse abantu biyandarika, abantu bitesha agaciro. Kubera iki? Kuko ijambo ry'Imana riturinda uburyo Satani ashaka kutwandagazamo. Iyo turi mu burinzi bw'Imana, Imana idushyira mu bwihisho ku buryo tuba abantu bafite agaciro kandi abantu bafite icyubahiro, mu gihe abari mu bwa Satani bo baba bameze nk'abantu bishyize ku karubanda. Sawuli rero mu gutandukana n'Imana, ibitekerezo bye byabaye nk'ibisazi, maze bashatse umucuranzi mwiza baza kuvumbura ko Dawidi ari we wajya ubasha gucurangira Sawuli, bya bisazi bigacogora. Niko byagenze, batumye kuri Dawidi akageza agacurangira Sawuli. Igihe cyose imyuka mibi yazaga kuri Sawuli, Dawidi agacuranga, iyo myuka mibi yamuvaga. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Igihe cyarageze rero, igice cya 17, Abafilisitiya batera Abisirayeli. Abisirayeli bamenye ko Abafilisitiya babateye, nabo birema ingamba. Nimusoma igice cya 17 muhereye ku murongo wa mbere, murabona uko Abafilisitiya baje bakarema ingamba. Sawuli nawe yegeranye ingabo ze, nabo barema ingamba. Igihe urugamba rwari rumaze kwegerana n'urundi, bamwe bari hakurya abandi bari hakuno, mu rugerero rw'Abafilisitiya hasohotsemo intwari, umurwanyi kabuhariwe, umutware cyangwa se umujenerali wamenyereye intambara witwa Goliyati. Maze asohoka muri uru rugerero. Bibiliya itubwira ko uyu Goliyati yareshyaga na metero 6. Haleluya! Ubwo yari mugufi? Yari mugufi? Yareshyaga na metero zingahe? Bibiliya ikatubwira ko yari yambaye ikoti ripima ibiro 60. Ikote yambaye ryapimaga ibiro bingahe? 60. Ubwo yapimaga nka bingahe? Umuntu wambara ikote ry'ibiro 60 agatera intambwe akagenda, uwaryambika abari hano twagenda byatugora. Bibiliya itubwira ko icumu yari yitwaje, ikigembe cyayo cyangwa urushyirwa ngo uruti rwaryo rwari rumeze nk'igitimba werekera ikumba ry'inzu, ngo niko uruti rwacyo rwangana. Ariko ikigembe cyangwa urushyi rwabyo kimwe batera ngo cyapimaga ibiro 7. Urumva ukuboko kwafataga iryo cupa. Uwo mugabo asohoka mu rugerero rw'Abafilisitiya, maze akomera ingabo za Isirayeli. Ingabo za Isirayeli ziyobowe na Sawuli. Arababwira ati, mbese umurongo wa 6, kuza kurema ingamba aho ngaho mwabitewe n'iki? Ikibazo Goliyati yabazaga cyarumvikana. Yabaje ati, ubundi icyabazanye mukaza kurema ingamba aho ni igiki? Ariko mbabaza, Sawuli n'ingabo ze bari bazi icyabazanye? Ntibari bakizi. Bari baje gukora iki? Bari baje kurwana. None Goliyati arababaza ati, mwazanywe n'iki? Mbese si n'Umufilisitiya namwe muri abagaragu ba Sawuli? Ngaha nimwishake nk'umugabo aze turwane, nandwanya akanesha tuzaba abagaragu banyu, ariko nanjye nimurwanya nkamunesha mwebweho muzaba inkoreragahato z'Abafilisitiya. Ikibazo kiraha kirumvikana. Goliyati arashaka umugabo, kandi arashaka umugabo mu bagabo. Hari umugore Sawuli yari azanye ku rugamba, hari n'umwe Sawuli yari yatoranyije abagabo b'intwari bayobowe n'umujenerali ukomeye witwaga Abuneri, ayoboye ingabo zikomeye
ariko izi ngabo zifite n'icyubahiro kirenzeho kuko zari ingabo z'Imana. None Goliyati arazishakamo umugabo, kandi abari aho ni abagabo. Njya nibaza nti nk'ubu uhagarara ku irembo akaba ati mwiyitore, ndashaka nk'umuntu wizeye ko ari umukristo wajya mu ijuru aze tuvugane. Mwese mwasohoka cyangwa harabashidikana? Abafilipi 3:20, ariko twebweho iwacu ni hehe? None barashaka uri kujya hehe? Mu ijuru. Ubizi neza, urumva wasohoka wagenda mukaganira, uhamanya n'impagarike yawe kuri umutahajuru, niko bimeze cyangwa urashidikanya? Goliyati arashaka umugabo, kandi ari kumushaka mu bagabo kugira ngo bagaragaze icyo baje gukora. Ikintu cyabaje aha ngaha ngo umurongo 11, Sawuli n'Abisirayeli bose bumvise ayo magambo y'Umufilisitiya, bayumvise bariheba, baratinya cyane. Bihebeshejwe n'iki? Ko bazanywe no kurwana, ubahamagara nawe akaba ashaka kumurwanya. Bihebeshejwe n'iki? Batigishijwe n'iki? Nimukomeza gufata igitekerezo, muzasanga ko Goliyati yabajije iki kibazo iminsi 40 irashira ashaka umugabo, amushaka mu bagabo, atarabona umugabo. Uyu munsi arahari cyamara. Haleluya! Hano harimo umugabo, urunguru umugabo witeguye guhamya Kristo, urunguru umugabo witeguye guhagarara mu cyuho, urunguru umujiya witeguye gusohoza inshingano y'uwagutoranije. Urumva uhagaze ute? Iminsi 40 irashira Goliyati adashaka umugabo, atarabona umugabo. Ku munsi wa 41, nimujya ku murongo wa 17, umusaza witwa Yesayi, ise w'abahungu 8 bamwe barindwi na Dawidi arimo, ahamagara Dawidi wa muherezi we aramubwira ati genda ujye mu rugerero rw'aho Abisirayeli bari kurwanira, umenyere amakuru y'urugamba, ariko umenyere n'amakuru y'abakuru bawe. Uyu musaza yari afite abahungu 3 bari kumwe na Sawuli muri uru rugamba rwo kurwanya Abafilisitiya. Amuha ibyo agomba kumuha, Dawidi aragenda. Igihe yageraga mu rugerero aho ingabo z'Abisirayeli ziri, akivugana nabo Goliyati yahise asohoka, yiyamira mu isanzwe yiyamira, ashaka umugabo. Maze Abisirayeli bose bamubonye nk'uko bisanzwe barongera bashya ubwoba, batangira kuvugana bati ariko ninde uzica uriya mugabo, kandi ngo umuntu uzamwica? Mwumva amakuru bari bafite, umuntu uzagenza gute? Uzica nde? Uzica Goliyati? Umuntu uzamwica ngo umwami azamushyingira umukobwa we, kandi urugo rw'iwabo ruzaba umudendezo, ruzaba urugo rwubashywe, nta n'ubwo ruzaba urugo ruzongera kujyanwa ku rugamba, ahubwo narwo ruzaba urugo rufite aho rurinda. Reka mbabaze, muri izi ngabo Sawuli yari kumwe nazo, ninde wari wanze kumvuka k'umwami? Ninde? Ninde? Ntawe. Ninde wari wanze ko urugo rw'iwabo rugira umudendezo, rukavuga rwubashywe? Ariko ayo masezerano nuko bari bayazi, nta n'umwe wari witeguye kuyahara. Bishobora kuba bimeze nka benshi mu bakristo b'uyu munsi, tuzi ko iwacu ni mu ijuru, aho urupfu rutazaba, aho kwirakwira kutazaba, aho gukanya, aho ibi bintu byose bidutesha umutwe muri iyi si bizaba bishize. Ariko se ni bangahe b'iri teraniro tumaramaje dufite umugambi ndakuka wo kubana na Yesu kugira ngo tuzajye mu ijuru? Amakuru yose
turayafite ibyangombwa byose byo kujya mu ijuru turabizi ariko ninde na twiteguye ku buryo uyu munsi Yesu ahamagaye twazamuka iki kirere tukamusanga ninde nande sikubiye gutera urutoki ukubana n'imana urabizi dushobora kuba ku ruhande rumwe tumeze nk'izigabo za Sawuli zari zize amasezerano ariko gushyira mu bikorwa icyatuma aya masezerano basohorezwa ntibakikore bakomeje kubibika mu mutwe ariko nta n'umwe ushaka gushyira mu bikorwa icyasabwaga byaje kurangira bite rero Dawidi amaze kumva ibyo bamufilisitiya yaravuze ati ariko ubundi uriya mugabo ninde usuzugura ingabo z'imana kandi atarakeka iki nicyo Sawuli n'ingabo ze bari baribagiwe ko ari ingabo z'imana kandi ko imbaraga y'imana ariyo yonyine ishobora kubafasha bakarwana urugamba kandi urugamba bakarutsinda atari barutsinze ahubwo ari imana itsindiye muri bo igihe rero Dawidi yaganiraga n'abantu mukuru we mukuru w'imfura witwa Eliyabu yaramwumvise maze aramuhamagara aramubwira ati ariko si ubwibone bwawe ntagasuzugurukira umenya waza kwa hangaha no kureba intama hari ubundi bwa butama wabusigiye iyi nabi ya Eliyabu njya nyibaza ibibazo bibiri icya mbere hari ubundi Eliyabu we iminsi 40 yari ishize araha yari yaramaze iki bashatse umugabo Eliyabu ahari yarabonetse ntiyabonetse none ahimbiye kuri Dawidi we ufite n'ubutwari bwo kumenya ngo uriya Filisitiya utake usuzugura ingabo z'imana ihoro bigenda bite ngo kiriya gikorwa agikora ahanga none Eliyabu aho kumukomeza aho kumufata amaboko ahubwo atangiye kumwuka inaha muri uru rugero rwa gikristo duhura na ba Eliyabu benshi abaduca intege kandi hari igihe tugira ingorane bamwe muri abo ngabo bakaba ari n'abo mu itorero ba bandi inyuma basa n'abantu badafashe urugendo ariko imbere ibitekerezo byabo bitava mu isi ngo bijye mu ijuru barahari ntibahari barahari igihe uzibona muri urugendo rero ukibona muri icyo cyerekezo uzamenye kujya ari ikirenge ucya Eliyabu njyashimira Dawidi amaze kumva amagambo ya Eliyabu nubwo yari mukuru we akaba n'umusirikare ariko yamuteye umugongo haleluya yamuteye iki aba ameze nka Eliyabu aba ashaka gutesha inzira yo gukurikira kirisito mwuka wera ajya gufasha ubatere umugongo maze abantu bakomeje kumva ibyiringiro biri muri Dawidi n'amagambo avuga maze ayo magambo bayajyana kwa Sawuli bamubwira ko haje umuntu wumva ibintu mu buryo bunyuranye n'uko baba babyumvaga bamubwira ko we yiteguye kurwana na wa Mufilisitiya maze Sawuli abyumvishe arabwira ati munyohereze amutumaho bamuzanira Dawidi Sawuli ni umwami Dawidi ni umusore wo kugenda abashyiramo imbere ze mpamvu naje kugitekereza Dawidi yari iki yari umusore si byo nkatwe Sawuli aramuhamagara Sawuli yari azi ko Dawidi wenda aza kuza ari ikigabo kinini gikomeye gifite imbaraga nubwo Dawidi yari azi ko acurangira Sawuli ariko Sawuli yari amaze kutamwitayeho igihe babonaga Dawidi Sawuli yaramwitegereje ngo abone ni umusore w'umugenda muto muto arangije arambwira ati rikose sha ni wowe ushaka kujya kurwana n'uriya mugabo yatojwe kurwana kuva mu musore we none wowe uracyari umwana urabona se wamushoboye amaso ya Sawuli arebera inyuma yabonaga Dawidi nta bushobozi n'imbaraga afite byo guhangana nande na Goliyati ariko Dawidi
aramubwira ati nyagasa umugaragu wawe naragiraga intama za data kandi iyi ntare nitumubyaza hakagira ifata ku mwana w'intama narayicakiraga nkayimutakura yashaka kundwara nkayifata kanana hanyuma nkayindiga nkayica none niba umugaragu wawe narwanye n'inka nkarwana n'idubu uriya mufilisiti utakebwe usuzugura ingabo z'imana imana ntiza kumumana kugira ngo mwice mu cy'igihanga icyubahiro kibi cyawe afite ibyiringiro ntafite ibyiringiro wowe ufite iki muri iyi minsi uru rugamba turimo ruyobowe na satani tukaba turi hagati y'ukuri n'ikinyoma wowe uyobowe iyihe mbaraga ibyiringiro byawe bishingiye he Sawuli n'ingabo ze ibyiringiro byawe byari bishingiye ku ntwaro n'imyitozo bakoze ariko Dawidi ibyiringiro bye byari bishingiye ku mbaraga Imana ihaba yize ibyiringiro byacu biri hehe byarakomeje ikiganiro kirakomeza maze Sawuli yumvise ko Dawidi yamaramaje arabwira ati ngaho genda Uwiteka azabane nawe haleluya harya uyu Uwiteka Sawuli arimo kugenda ati ngo azabane nawe we yamushyize iminsi mirongo ine irashize ingabo za Sawuli zose nta n'umwe uramenye ko Uwiteka yabana nawe none Dawidi arahageze Sawuli yibuta ko Uwiteka ashobora kubana na bande n'abantu ariko wowe ubyibuka iyo satani yaguteye iyo ibyago byakugezeho iyo ibintu byahindutse ntibigende uko usanzwe ubyibwira ujya wibuka ko Uwiteka cyangwa umera nk'ubuze icyerekezo ukamera nk'aho ijuru rikuguyeho ukamera nk'aho utazi iyo uva n'iyo ujya ukabona ibintu byose byacitse ugatangira gushakisha aho gushaka imana umeze nka Sawuli n'ingabo ze cyangwa umeze nka Dawidi n'imana ye impande neza ku ruhande rw'imana no ku ruhande rwa Sawuli uri murebwa Sawuli yakoze ikosa rikomeye amaze kubona Dawidi amaramaje yahise yiyambura ikoti rye ikoti umwami yambaraga agiye ku rugamba kugira ngo arimukingire aryambika Dawidi afata n'inkota ye y'umwami arayimwambika ariko mbabaza umwami wiyambuye imyenda y'urugamba asigaye ari iki asigaye ari umuturage arabyiyambura abyambika Dawidi ubwo rero mubwira ngo ubwami ngenje gute ndabuguha uyu murongo mujya mubitekerezaho cyane ibyambarwa byawe imana ishaka ko wambara muri ubu bukristo muri uru rugendo uracyabyambara uburyo imana ishaka ko twambara uburyo imana ishaka ko turya uburyo imana ishaka ko tunywa uburyo imana ishaka ko tugenda uburyo imana ishaka ko dukora nibyo dukora cyangwa turabyiyambuye uracyabyambaye cyangwa urabyiyambuye abo tubana abo duturanye abo dukorana abo dukora kuganira batuzi iki umwambaro batubonamo ni umwambaro wanjye mbese ni uwa kirisito cyangwa ni uwa satani wambaye iki muri iyi minsi warabyiyambuye cyangwa uracyabyambaye sawa uragenza gute sawa urabyiyambura ubwe arangije abyihera Dawidi ikintu cyanejeje mu cy'igitekerezo Dawidi yarabyambaye ngo agerageje gutera intambwe biramunanira
arangije arabwira ati umve Sawuli nawe ntacyo byakumariye ibyo ni ibyanjye ndi kuvuga ariko kugira ngo isomo ryumvikane sibyo kandi nubwo wabyanga ntabwo watsinze umubisha gumana imyambaro yawe ngenda gumana nanjye ibyanjye kubera iki abakristo imyambaro y'ab'isi ituryohera kuruta imyambaro ya kirisitu ibikuryohe mwene izina ibyo ushaka kwambara ibikunejeje ibitekerezo byawe bihangayishijwe n'iki muri iyi minsi uri mu ruhande rw'imana cyangwa atari ku murongo urimo urareba he niba waranatandukiriye ukaba waragerageje kwambara imyambaro y'ab'isi biracyashoboka byiyakure Yesu aracyagushaka aracyaguhendahenda Dawidi arabyiyambura abisubiza Sawuli maze afata inkoni ye y'abashumba afata n'umuhumetso we arangije aragenda yegera imbere atoragura utubuyenge tw'amabuye dutanu niko bivuga aya mabuye atanu ntabwo Dawidi yapfuye kuyatora hari igihe abantu basabwa gusa bakagira ngo yapfuye kuyatora oya ibuye rimwe ryari ryo kwica Goliyati haleluya haleluya turaza kureba ko ryamwishe ryaramwishe ntiryamwishe ryaramwishe andi mabuye ane yari ayo kuzica abana n'abavukanyi ba Goliyati muzasome mu gitabo cya mbere kijya ku ngoma igice cya makumyabiri muzahere ku murongo wa kane muzasanga yamabuye icyo yakoze muzagisoma sibyo uyu munsi ntabwo aricyo cyigisha ariko amabuye atanu yose yari ayo gutsinzura cyangwa se guhanagura igitutsi Goliyati n'abamukomokaho bose bashatse gushya kuri Isirayeli Dawidi aragenda igihe yageraga imbere agiye kurwana Goliyati yaje arangaguzwa areba uwo muntu w'igiharamagara witeguye guhangana nawe igihe yarebaga muri cya kirere cye cya metero eshatu ntabwo yabonaga umuntu uje kurwana nawe urumva Dawidi ni agasore k'umugenda karaje gafite inkoni gafite umuhumetso undi afite ya nkota afite ya ngabo afite rya cumu nawe ari kuza n'umutwaje ingabo agenda acyakoze agenda areba agiye kubona abona agasore gaturutse nka hariya kaza kamusati Goliyati avuga amagambo akomeye arabwira ati ariko se sha kugira ngo unterane inkoni urabona ko ndimbwa urabona ndimbwa inkoni ni uku ntera arabwira ati icyo bikora abiyahuzi buriya barakwiye ngwino ndakubagira inyoni n'ibisiga byo mu kirere uraza kumenya ko imana z'abafilisitiya zikomeye buriya rero urugamba abarubayemo cyangwa bageze barurwana ntabwo burya rutsindwa n'intwaro gusa burya urugamba rukomeye rutsindwa n'amagambo amagambo ni intwaro ikomeye muzobanu bose bari mu ntambara itangazamakuru bararikoresha cyane kugira ngo rice intege umwana Goliyati nawe ni uko yaje ariko Dawidi nawe yari asanzwe azi ko intambara nawe aramusubiza ariko turacyari kumwe ngeze ku murongo wa 41 muze gukomeza ndashaka gusoza Dawidi amaze kumva Goliyati nawe aramusubiza aramubwira ati 45 Dawidi abwira umufilisitiya ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu ariko njyewe nguteye mu izina ry'uwiteka nyiringabo imana y'ingabo za isirayeli wasuzuguye haleluya ibanga ry'iyi ntambara ryaranga gusa Goliyati yateye mu izina ry'ibigirwamana Dawidi nawe atera mu izina ry'uwiteka imana y'ingabo za isirayeli Goliyati yasuzuguye bose barateye siko bimeze ariko intwaro Dawidi yitwaje yitwa uwiteka imana nyiringabo impamvu muri kino gihe abakristo benshi
turi gutsinda urugamba turimo turarwanisha intwaro zacu cyangwa intwaro z'abisi ariko igihe tuzashyira ku ruhande icyizere cyacu tukagira icyizere muri kristo yesu aza turwanirira dawidi aramutera aramubwira ati kandi nanjye uyu munsi ndakwica nguca igihanga kandi ushoboye gusa ndaza kwica n'ingabo za filisitiya namwe mbabagire inyoni n'ibisiga byo mu kirere namara y'amagambo irahari irahari irakomeye kandi mwebwe ntabwo biri mu mbyino abo mu isi bose bazamenya ko mu isirayeli hari imana bazamenya iki bazamenya iki ku imana imwe ku imana iri mu isirayeli cyo ni icya mbere icya kabiri bazamenya ku imana idakirisha icumu n'inkota kuko intambara ari iyawe ibi ni icyapa nimbana n'imana nubana n'imana nitubana n'imana abo tubana abatuzengurutse abo dukorana bazamenya ko mu itorero ry'abadiventisite bose wa karindwi hari imana niba batarabimenya ni ikibazo cyawe niba batarabimenya ni ikibazo cyawe icya kabiri bazamenya ko imana idakirisha ibyo abantu barebesha amaso ko ahubwo kwizera ijambo ryayo no kwemera kuyoborwa nayo bihagije ngo imana ikize umuntu wawe ibyo birahagije witwaje iki muri iyi minsi nyashimira imana ko igihe yavugaga ayo magambo Goliyati yakomeje asatira atangira yegura cya kigofero cye kimukingira nta mwami yabonaga nta nkweto nta cumi nta cumu uko yagendaga cyegura ari gukeguza Dawidi we abarekuye akabuye karagendaga cyegera mu ruhande maze Goliyati yitura hasi yitwa n'icumu yitwa n'inkota yishwe n'iki mu bitekerezo by'abantu bigaragara amaso ibuye ryari kwica umusirikare nk'uyu nguyu oya bivuze iki bivuze ko uko tureba ibintu n'uko twumva ibintu binyuranye n'uko imana ibireba n'uko imana ibyumva icyo imana dusaba ni ukwishyira mu biganza byayo ibyo tubona nk'imisozi imana izabihinganiza nituba turi mu biganza by'imana imana izikorera umurimo byarangiye Goliyati apfuye Dawidi amuciye igihanga ingabo za filisitiya zipfuye kandi iyi ntambara yarwanywe n'uwiteka imana yarwaniriye abisirayeli kino gihe iracyari mu ruhande rwacu iracyaturwanirira iracyafite imbaraga iracyafite ubushobozi icyo twari ukuyizera ngo imana idusorezemo icyo yadusezeranyije niyo mpamvu wadusomeye isomo muri Hoseya igice cya cumi na kane ku murongo wa cumi imana irambwira nawe kubwira twese tubwira uti uwitonda wese azabimenya kandi uwitegereza niwe azasobanukirwa azamenya ko inzira z'uwiteka zitunganye icya mbere abakiranutsi bazazigenderaho ariko abacumura bazazigwamo kuri aya manywa rero inzira ni ebyiri inzira ica mu ijambo ry'imana yaciwe n'uwiteka hari n'inzira ica mu binyoma yaciwe na satani kuri uyu munsi twifatanya n'icyiciro cya jire mubonye uburyo imana yakoresheje Dawidi ari umusore imukoresha iby'ubutwari kandi iyakoresheje Dawidi ititaye waba umwana waba umusore waba umugabo waba umugore waba umusaza waba umukecuru imana yiteguye kugukoresha reka kuri aya manywa imana idushoboze kugendera mu nzira zayo kugira ngo muri uru rugendo ruyobore umwuka wera imana izadukira muri kanani yo mu ijoro dutahukanye insinzi ba Goliyati tubatera umugongo tubarwanye dushikamye dukoresheje ijambo ry'imana kandi
imana yasezeranye kuzabana natwe ntabwo ibeshya nta nubwo yibeshya izabisohoza mu izina rya Yesu Twese duhagaze mu ndirimbo ya 28